Kunagira neza. Uzamazina nawe. Kelo. Mbega we kunagira neza. Vuga mama. Haleluya, Mana we. Karebera mu madirisha abandi batamba. Yesu utarobanura ko butoni araza azura ibyaje byapfuye bibaho. Indirimbo yanjye yarima ntuzageza he bituma mpinduka urugero rwiza rw'uwatawe, ngahunga inzira nyabagendwa, nkanyura mu dusesero, kandi mfite amasezerano atabarika wamaye. Nahorajaga kuvumba amashimwe y'abandi, karebera mu madirisha y'abandi batamba. Yesu utarobanura ku butoni araza azura ibyanjye byapfuye bibaho. Indirimbo yanjye yarima ntuzageza hehe bituma mpinduka urugero rwiza rw'uwatawe, gahunga inzira nyabagendwa, nganyura mu dusesero, kandi mfite amasezerano atabarika wamaye. Gahunga inzira nyabagendwa, nganyura mu dusesero, kandi mfite amasezerano atabarika wamaye. Zaburi ndirimba Si ya Dawidi, zaburi ndirimba si ya bene Asafu, niva mutima ayizaje mfite ubuhamya bwige mfite we mfite ubuhamya bwigendera, mfite ubuhamya bwigendera. Haleluya! Naona pendo kuwa muno latoka kwamo Uwiteka Imana. Ko wemeye yo ngoma. Abo ni ba nyirasenge rero batambagiraga barebera umwiza umugaruro kugira ngo ataza gusigira. Hari barumuna be nanone bamurangaje imbere, ndababona. Ndababona batambuka nk'intore rwose bashize igihunga. Mukomeze muze mutugana, abanyamakuru baberwe, bakomeze basigarane amashusho meza y'ingendo nziza. Akakongo sibyo bisaje uzamutegeye. Murakoze cyane. Utimukeye rero hamwe n'abasaza be, ndababona, ndetse n'intore babyinirira. Mukomeze ubarangaze imbere, maze mukomeze mutere namwe mudusanga. Mukomeze muze. Mukomeze mudusange. Abo turi kumwe munyemere twabasanganiza amashyi n'impundu rwose, bya bitwenge byiza bikumvikana. Muti mukeye agatambuka atera intambwe ziresha n'abasaza be, agana nanone barumuna be n'abasaza be bamubereye ku irembo ritaramarembera. Muze kugeza hano mugahagarara hagati y'izi nyange zasubije abandi intambwe zikaba zahageze kare. Tumuririmbe bimunyure, tuvuge ikiranga kwezi cyicaro cy'abakomombwa, nimurangamira. Mukundwa. Duhindukire turebe. Tumusanganiza amashyi menshi. Neza kuri aba bana. Nibakurangamire avuka tumuhe impundu. Begere, begere. Aho agiye ntizivuga urwunge, nibakurangamire ahubwo rero. Arakoze cyane, amashyi yacu yakumvikana, byaba ari ibirori. Turebe hariya muri iriya kamera abari kwifotoza, bari kwifotoza. Muhindukire rero musuhuze muti mukeye, mumuhobere mwese uruvunge rwose, muze, muze abana, muze mumwegere mumuhobere, maze baze kunyemerera abatware babereke aho mwicara. Muhobere muti mukeye. Yego, murakoze cyane. Ati mwiteterere umutoza iwacu, tuguhoza amatama nk'amata, ntitwareka kukubyinirira muri iki cyicaro. Niba turi kumwe, amashyi yacu yakumvikana rwose, tugashimira umwiza. Murabibona ko ari nyina w'amahanga, azabyara ahungu n'akobwa. Yego, reka bajyane babereka aho mwicara. Murasa neza, muraberewe. Ubutaha kandi bazongera bagarure rwose, mugaragire benshi. Aha twagiye turatera intambwe iva mu bwiza ijya mu bundi. Aba ni basaza be bari basangiye ifoto kandi banamugaragiye nabo. Reka banyemerere bavemo, muze musange hano umutima ukeye, musige wenyine. Marene namwegere, bare uje ugasangira ifoto na marene n'umutima ukeye, byaba ari byiza, maze ukatujyanira n'inkuru nziza ko wamubonye bare wenyine. Yego, egera muri urwo ruhande. Aha bare rero arazanira byinshi, inkuru nziza igira ati mutima ukeye namubonye, akarusho arayigeza kwa Munyentwari. Urakoze cyane. Ushatse wamusuhuza ukamukora mu biganza, hari ibyateye byo gupepeya. Murakoze cyane. Hari ba nyirasenge rero babigizemo uruhare, bamutoza, bamubyinirira, bamutuye inzizi igira ati tuzagurisha abakwanga tukwereka abagukunda. Utambuke gitore, umwanya tuwukoremo vuba vuba, twihute. Ba nyirasenge mwegere utimukeye, za ndirimbo nziza zimubyinirira zirageze. Ati uzatubere intorekazi aho ugiye, uzaba umutoza benshi ku mico twagutoje. Murebe hariya, hanyuma muhindukire murebe nanone mutima ukeye, murebe. Murakoze cyane. Murakomeza haruguru babereka aho mwicara ba nyirasenge. Hari barumuna be, hari babyara be, hari inshuti zimugaragiye. Nanone dutambuke twihuse. Uhuza amaso na mutima ukeye akamwenyura, akamenya ko ari we yemereye kuzaranga akihagera. Yego, atuzatubera umuranga, nibwo butumwa bwa mbere tubutumye. Aho tutabasha kugera uzahatugerere, mu miryango uzatwamamaze. Murabibona ko ari inzobe zitagira ibizinga, akaba atarisize, ni za ntore. Mubyeyi mwiza rero umugunga mutima ukeye hariya ahagararanye na basaza be, atari ko si kamara, mugerere mukibongeremo abamubanjirije, maze nawe mubwire imvune imvano y'ibirori. Arabizi, ariko uramwereka kureba kandi umwereke n'imiryango. Murakoze cyane. Murakoze cyane, mwana wanjye, kuba wakoze gahunda neza. Reka murakoze cyane kuri uyu mwanya. Ngira ngo bari bazibikiye. Nicyo zari zitegereje. Ibyo akoze cyane, ubona ko n'abatumikiye neza, n'abahagarariye neza, kandi niba mwishimiye mutima ukeye, mukoma amashyi menshi cyane n'impundu bijyanye. Murakoze. Urakoze cyane. Reka gahunda zisigaye tuziharire umuhungu wanjye ndabizi ko bitunganye. Urakoze. Za mpundu banza zasubiye aho zari zivuye. Murakoze cyane basaza, reka tubashimire rwose, tubashimire. Baganiriye ariko bari bagiye kwibagirwa umugani w'abakurambere mwiza kandi usobanuye ku izina rya Mutimukeye, aho bagize ati: "Si ukwanga kwita nabi." Mutimukeye rero, umusaza yavuze ko umutima bitiriye ndetse n'isura bisa n'umuryango cyangwa se n'aho uvuka. Aha turagira ngo rero nanone mutumare amatsiko, dutumire Munyentwari na mugenzi we hariya nk'umutoza, mutere intambwe mudusange, museruke hano, muze Mutimukeye abasanganiza ibitwenge byiza. Bahageze, inanga nanone tuyivugiremo cyangwa se Yego, aho ngaho harabaye. Wowe nande? Aha reka nanone nsabe rwose matsinda cyangwa se Wamaze. miryango impande zombi, amashyi yacu yumvikane nyamuneka. Ibi ni ibirori, uyu ni umunsi udasanzwe w'Umunyentwari yagendeye ku mavi, Mutimuke ajya ku mavi. Ababyeyi bose navuga amashimwe rero ari mu mitima tuyagaragaze mu biganza byacu, ni amashyi, ni impundu ndetse na bya bitwenge bisekeje ibirori byo kututinza. Reka nsabe intore isumbye izindi ntabwo utera intambwe zitatu wigira imbere. Yego, aragira ati nanone dutumire Mutimukeye, mumanuke namwe aho mugera ndababwira. Aho harabaye. Aha Nyenwa nkunda kuvuga akakoryo k'umushyi wavuze ngo ntatinya bariyeri nk'abasirikare b'ibikara, ariko baramubaye baramanitse, hari igikara akaba n'inzobe. Ibyo ari byo byose, reka tubanze uriya azana inkuru kwakira ngwino wakire Munyarwanda, suhuze rwose umugwemo ijambo kuwugorera buriya riraba nanone ari ijambo ry'ihumure. Niba uko mwaherukanye atari ko ari kukubona, banza ugume hafi aho ngaho ya Munyentwari, ko wamusabye ibimuranga akaba agupfunyikiye, aguhaye icy'akazi, baramwirukanye wamushaka. Washimye, muhagarare iruhande ntacyo, komeze mujye inama. Noneho rero Munyentwari, tugeze hamwe nigeze kuvuga nk'agakoryo, nawe uramenye uko witwara. Marene, egera hariya ukomeze uganirize Mutimukeye, nabwo uze kumubira ibanga ko nawe iwanyu wari umukobwa. Murakoze cyane. Nanone musaza we natambuke ajye kwibariza icyatumye murumuna we atinda. Ndabibona ntakibo wagereyemo mugenzi wanjye, utakangereyemo nabaguteza. Hagarara ahangaha, gira muhagararane. Amashyi yacu yumvikane, dushimire rwose Munyentwari uzi kubana kandi akaba yarataramanye n'abaramuwe mbere y'igihe. Aha Munyentwari mwamubonye, musubire mubwize Mutimukeye inkuru y'impamo, mumubwire ati: "Munyentwari twamubonye kandi ikigusekeje burya bwose twari tuguhishiye ibanga, inka twarazakiriye, inzoga twarazinyoye, aha ni mu batandukanye." Mumukure inzira ku murima, mugende mujye kwinywera ayandi bayabaha. Yego, murakoze cyane. Niba ari ahamuca, niba ari hariya abafungiye bo muza kubona mubakire. Murakoze cyane. Reka rero marene atere intambwe ebyiri asubira inyuma, maze Mutimuke atambuke, nawe uzamuke, aho muhurira muramukanye. Akaba mugani ko yanze kuzimira yatoye iyayo. Nyamuneka amashyi yumvikane, amashyi yumvikane, dushimire itsinda ryiza, couple nziza ya Mutimukeye na Munyentwari. Mukomeze muhagarare hariya, dushaka ubwiza bw'ifoto. Komeze muhagarare hariya. Pare urasubira hepfo cyane aho ururabo rugarukira. Yego, Mutimukeye arasubira haruguru, nibwo buryo bwe. Mujye inama rwose, ati muri byinshi twaganiriye Imana yaradusanze. Tugeze mu mwanya rero wo kwakirana. Hari ururabo mutimuke, hari ururabo Munyentwari yagurishije, ndabona rwose ari gutambagira ruzana, urumuhe, ariko ukure ako gaseke ugasubize kare, agasubirane, nabanza agasubirane. Urakoze cyane, twakirire urwo rurabo. Ijambo ryiza, iyo nkoni imufashe bare, ndabona isa n'imubangamiyeho mu ifoto. Ngaho kora kuri iyo mpano Munyentwa, use n'abarwerekanye gutyo ururabo. Yego, gutyo ya, urakoze cyane, urakoze. Hindukiza urwo rurabo nawe use n'ugiye kurumuha, uhindukize, ufate neza kuriya ruguhaye. Yego, urwo ni uruhisho rero ruduhishiye igikingi cy'ifatarembo. Munyentwa, rushakishemo akeza uza gusangamo kakumwenyuza uri wenyine, ntubigire ibanga, ukereke mukemuke. Mushaka iki wewe wakoze iki? Shakisha niba uririmba ka karirimbo nagendagenze hose nasanze usa n'ikimenyo mu aha, kamwereke, kamwereke kubibara. Nawe nticuruza. Kereka umuryango wa byinshi hariya. Kereke n'umuryango wa Mugunga. Ni amashimwe kuko Imana ihindura amateka, ukuntu ukava mu cyiciro uja mu kindi, abantu bagira ngo na ejo n'ejo kandi ibintu byabaye. Zamura ukuboko kw'imoso, umutima ukeye, kumwereke numara uguhindukize gutya. Muratiriza isa n'imutoza, nawe yihitiremo umusumba zose kuko yagusumbije benshi. Fata neza aho ngaho kuri ako gashenete, kuri ako kagurumeti, ndabwira Munyentwari. Aha, hitamo rero umusumba zose. Niba umuririmbira Munyentwari za ndirimbo zose zashira hanze, musabe kuva muri saa sikuru yari umuhimbyi, none ko zumva byanze. Ngaho iyo mutura rwose niri ku mutima, arabizi. Urakoze cyane. Wongera asa n'uguhaye ururabo, rambura intoki zawe uzirambike hejuru y'urwo rurabo, urwo rupeta rugaragare. Oya, hano hino kugira ngo ifoto iruza. Murakoze cyane, reka mare atwakirire na ufite igiseke cyangwa se impano ishimira nanone mutimukeye. Uyifite nabanguke twihute. Iyo mpano igeze mu biganza bya Munyentwari, Munyentwari nawe igeze mu biganza by'umwiza yahisemo mu benshi. Nanone urahagarara mu buryo bwawe Munyentwari, mugaragaze icyo kirangantego cyayo cyangwa se yego. Aha, urakoze cyane. Nanone nimutwakire mu ruhande rwa Mutimukeye dufitiye impano ageza kuri Munyentwari, nawe nayizane imugezeho, imugezeho byihuse. Yego, Mutimukeye ushatse amubwira ijambo ryiza rwose rigize umutima, kumwenyura ni ukwanyu, museke mwishime, aya mashusho arakenewe. Yego. Ngwino kibono ujyane iwanyu, iyo ababyeyi bahoza abana bagakora bakabahendahenda bakabahongera ababaheka, nugerayo bazaguha amata baguha imenge usonge zishyushye n'umutobe uzakumara inyota, kandi ni mu burezi buza abana. Yego. Nifuza. Urakarinza warusinasiza mugangagara n'umutasi gusa konda wasamusinzi wakareza gusesanyije. Yego. Ngwinore menye umuravumba n'igicurushu n'igiti cy'umuvumu ndetse imbehe n'imuriro bivaga. Dore isekuru n'umuvure ngakwa akamaro k'umuvumu urangujyana iryega kwa bikina usanga iyo ujegera n'isogokuru baziretse bazinikize amazina yabo. Indirimbo yanjye yarima nuzageza he bituma mpinduka urugero rwiza kuwatawe ngahunga inzira nyabagendwa nganyura.